Ibyo byagira ubusobanuro. Ntabwo rero transfer wazifata wenda ngo uhite uzivuga ngo ntabwo ngo zishoboka. Igihe cyose nk'aba ba central defenders bahaguma, byaba bifite ubusobanuro bwo wenda mu buryo bwa bench, nubwo abantu bashobora kukubaza bati: "Se Fabrice umuburanye iki?" Ari muto. Rushema Chris we wari kumuha andi mahirwe mu bench n'ubundi, ukanareba ko wenda ashobora kuba yagira uko ameneramo. Ariko nko kuri Didier turabyemeranya ko Obed ikidakwiriye kuba Obed ni ukuvuga ahubwo ngo ari mu mazi ni ukuvuga ngo Obed yasohoka muri Rayon. Icyo ngicyo cyo Byaba kiragoye. biri fair. Oya, oya, sina fair, biranagoye. Amezi 6 Biranagoye. waba wihuse cyane, waba Oya, wihuse cyane. oya, Ariko kumuzanira biranagoye. umuntu umuha akazi gakomeye byo bifite icyo bisobanuye cyane, kuko nanone bizaba ikibazo igihe uzavuga ngo uguze undi nimero 2. Bakamuzana ku bandi se. Nayo transfer nayo izaba idafite ikivuze. Ariko niba ari uwo nimero kuza 2 kumufasha, bakeneye. niba ari uwo kuza kumufasha, ibyo birasobanutse cyane. Ese kuki tumva ko azakina? Kumufasha rega ni ugufasha nyine gukina, n'undi akaba ari kumufashiriza. Ahubwo Obed ashobora kuzafasha Didier, Obed ashobora kuzafasha Ntabwo mvuga Didier. ko ari umubenche. Oya, nyine ni abakinnyi bazafatanya ku ruhande rw'iburyo rwa Rayon Sport, bagatanga ibisubizo birenze kimwe, bakavuga bati: "Uwo nabanzamo uwo ari we wese nizeye ko hari ibyo yakora byatari." Icyo cyo turacyizeye wenda, ariko kuvuga ngo Obedi uraryamye usinzire, urambabaje cyane, urambabaje cyane, urasubira mu ntara karabaye. Didier ukuziye, mbabarire bibe fair. Obedi njya nkubona nkabona uri imfura, uri imfura, mukinane neza mu mahoro, ntihagire ibindi bintu bizamo, ni ibyo ngibyo. So ni uko nguko bimeze. Ariko Rayon uburyo natekerezaga ko igiye kujya ku isoko, ntabwo natekerezaga ko iri buhere kuri aba Ariko bana. Politiki ukuntu imeze, reka nkwereke politiki ukuntu imeze. Abana bakaba abakinnyi b'abaroko b'abanyarwanda. Icyo ni kimwe. Didier ni umwe mu Oya, bakinnyi ntabwo bake mu Rwanda ibintu ndayishimiye. Ibintu by'abana Oh, reka tubyihorere. oya. Ahubwo ni abakinnyi b'abanyarwanda. Ndayishimiye Didier. Hari ukuntu umuntu akora transfer, akabanza gukora nyine transfer ziri aho nyine, ziri aho, Oya. ariko yibikiye indi minsi, kuko kimwe mu bintu bitegerejwe rega ni kimwe. Ziri aho Nta nubwo ari rega. na transfer zitegerejwe Ni za cyane. zindi zituma uzana Kitike, wagira gutyo ugahita uzana na Isaac. Nta nubwo ari na transfer. Ziri aho ntabwo nzemera. Kora transfer, tigisa isoko, jya ku isoko abantu bacanganyukishe. Nka Ndayishimiye Didier we nta muntu umudutaho, ni umwe mu bakinnyi bake hano mu Nicyo ndi Rwanda kuvuga, hano mu Rwanda wakiniye Japhet, ibyiciro byombi Japhet, by'abato Japhet, by'Amavubi. Japhet. Uretse mubwire nyine, ni umwe mu bakinnyi b'abanyarwanda wazamutse neza, bya bindi twirirwa dusaba, under 17, under 20, wani muri under 23, yinjiye no muri CHAN, uri kubyumva nyine, inzego zose yagiye azinjiramo. Ubu naza mu Mavubi makuru ejo bundi agahangana na Kagege, turavuga tuti: "Uyu mukinnyi areze, ageze igihe." Icyo nshatse kuvuga Ariko yakabaye buriya abakinnyi batitije buriya isoko. Rayon mwivuga ngo titiza Nako bande? batitije saison. Bande? Saison ukavuga uti: Bande? "Umukinnyi nzanye Bande nyine? w'umunyarwanda Bande? n'izina." Bande? Erega uzi ikintu kimwe? Ah, buretse Nibyo ngiyeho. erega. Nibyo ngiyeho. Bande? Nibyo ngiyeho. Bande? Nibyo ngiyeho. Ah, ikintu kigora rero cya mbere ni ukuba muri iyi saison ishize itari ifite abanyarwanda beza. Kagege Beza. Abo ariwe bazana? Ntabwo yamubona. Inde bazana? Kagege se? Rage? Kagege se yamukora? Bazane Rage? Nganyumve, nganyumve, Rage se yakoze iki? Umunyarwanda nde nyine? Umunyarwanda wowe nibyo. Yakoze iki? Ngira uwati. Ejo havugwaga uwitwa Christian Isingizwe, yakaba ari transfer. Aravugwa. Yego. Ari muri Yakaba yari ari mu ziherwaho, byibuze ukavuga ati Use urabona, uretse gato, uretse gato, ni Christine, nisingizwe, reka Aya, tuvuge nshuti mu kanya Didier. nari ngiye kukubwira ngo Nshuti mu kanya Didier nari ngiye ashobora kuba harimo ikintu cy'ubuvandimwe mu cyane. kanya nari ngiye kukubwira ngo mu kanya nari ngiye kukubwira ngo mu byo Rayon ikeneye uyu mwaka, muri iyi summer, ntabwo ikeneye kugura abakinnyi bashya benshi, ikeneye kongera amasezerano abakinnyi ifite. Icyo rero yakaba ari nacyo. Rayon yongereye amasezerano Richard, yabikoze transfer isa nkaho ari nshya. Uzira big announcement. Kurusha kugura abandi bakinnyi. Uzira big announcement, iyi mpanuka ari nka kontara yongerewe kuri Olivier cyangwa Richard. Ibyo ngibyo. Ay, Aho ay, rero ay, ay, wisugwa noneho mu byo navugaga. Ay, Ntabwo ay, ay, ay. ikeneye kujya kugura abakinnyi Ay, bashya ay, ay. benshi, Ariko ikeneye kongera amasezerano abifite. Ariko hari n'abikeneye. Oya, batatu b'imbere irabakeneye bose. Yego. Icyo cyo tura Oya, uretse na batatu b'imbere, Rayon Bakeneye karindwi, igomba bakeneye kugaruka icyenda, ku bakeneye na isoko. 11. Igomba kugaruka ku isoko ry'Abanyarwanda, ikagira Abanyarwanda beza. Ibyo rero nibyo ndi kuvuga Kuko ngo birababaje. bande bahari b'iyi saison? Nibyo mubaza. Biteye agahinda kuba Amavubi bahamagara abakinnyi bakina ikipe y'igihugu, ugasanga harimo Kwizera Olivier wa Rayon, ugasanga APR ifitemo batanu cyangwa batandatu. Ni icyo ngicyo, usanga APR abanjemo Abanyarwanda batanu muri ba banyamahanga umunani yemerewe, cyangwa se Abanyarwanda batandatu, ugasanga ifite abanyamahanga batatu ba backup kuri bench bashobora kuza bagahindura umukino. Murera yabapangamo, ugahita ubona umunani bose iramanuye. Benshi ugasanga hariho Sindi Paul Jesus Pascal, uyu musore wakiriye za Marine na za Kigali yitwa De Fisto nyine, ugasanga ni abo ngabo ifite. Ikwiye kuba ifite backup nziza z'Abanyarwanda, cyangwa se banaguha ibisubizo mu Iyo babanzamo. mvuga nyine ni bande? Ku isoko Mu masegonda 10. Abakinnyi barahari. Manura ba Bande? Christian, manura ba Christian, va muri ba Christian, uri kubyumva, ujye mu makipe atandukanye, ushakemo abandi bakinnyi beza b'Abanyarwanda. Rero usanzwe uyizi ko igura abakinnyi se? Rega Urabizi ko APR igura nimba itari ku isoko abakinnyi. Urabizi ko ry'Abanyarwanda igura abakinnyi. Se ko batubwira ko ibintu byahindutse? Basoje amasezerano. None se ntabwo Reka igura rero? dukurike, tugaruke Irasinyisha, mu kanya, ntabwo igura. Dukomeza tunasoza. Installation ya miliyoni 2 ntabwo igura. Abana mujye gukina hanze. Wow, Mama Teta! Karame. Sha, abana ndabona bafite akabaraga cyane kurusha uko nabasanze ubushize ubwo mperuka kubabona. Mbwira, niki cyahindutse? Ni amahitamo nkora. Mpitamo neza iyo bigeze ku byo barya, cyane cyane ifunguro rya mu gitondo. Amahitamo? Gusa ushatse kuvuga iki, Mama Teta? Umva, kuva nahitamo gukoresha isukari ya Illovo y'ikiro 1, maze kubona impinduka mu bantu bose, abana, papa wabo, ndetse n'akanyamuneza k'umuryango muri rusange.